Bimwe mu bituma umugore aryoherwa mu gihe cyo gutera akabariro. Abagore bose baryoherwa n'imibonano mpuzabitsina, ariko usanga uburyo bishima atari bumwe. Tugiye kubagezaho bimwe mu bituma umugore aryoherwa ndetse bikaba byatuma ahora yishimiye umugabo we. Umugore aryoherwa n'imibonano mpuzabitsina iyo umugabo barimo kubikora amweretse ko amwitayeho kandi akabikora amubwira utugambo twinshi twiza. Kuko abagore benshi bemeza ko badakunda umugabo ubarongora atavuga cyangwa ngo avuge ibintu bigaragaza ko yishimye nko kuniha gahoro cyangwa gushishira yishima. Abagore kandi bashimishwa n'uko abagabo babahindurira uburyo bakoramo imibonano (position) kuko nibwo baryoherwa kurushaho. Ariko bakazira ubakoresha uburyo bumwe gusa kuko bageraho bakananirwa bitewe n'uko batahindura ubu buryo, bigatuma rimwe na rimwe binubira kuyikora igihe babisabwe n'abagabo babo. Mbere y'uko umugabo atera akabariro, agomba kubanza gutegura umugore kandi akagerageza kuza kubikora ari uko abona umugore we yamaze kubyiyumvamo. Iyo umugabo abona ntacyo umugore arahindukaho, umugabo agomba kubanza gufata igihe cyo kumuganiriza utugambo twiza kugira ngo amwibagize ibyaba byamubabaje byose ndetse n'ibyo yiriwemo. Ibyo bigatuma yiyumvamo ko agomba kubikora. Nubwo usanga abagore benshi bakunda kuvuga ko abagabo babo batabategura bihagije igihe bagiye gutera akabariro, ndetse hakaba n'abatabigerageza bitewe n'uko baba bafite ubushake bwinshi bwo gutera akabariro kurusha abagore babo, ntabwo ariko byari bikwiye kugenda. Umugabo kandi agomba kumenya imiterere y'umugore we ndetse akanamenya uburyo butamuvuna mu gihe cyo gukora akabariro. Bityo akaba aribyo akunda kumukorera kandi akibuka ko agomba gukora ibishoboka byose ngo amushimishe. Igihe umugabo arimo gutera akabariro akananirwa ntagomba kubyereka umugore kuko bituma ibyiyumvo bishira ububobere bukagabanuka. Umugabo afite inshingano zo kunyaza umugore we igihe cyose kuko bituma umugore amukunda kandi agahora yumva ashaka ko yamurongora. Umugabo kandi agomba kwiga kunyaza igihe atabizi neza kandi akamenya uburyo abikoramo kugira ngo umugore agire amazi menshi kuko akenshi abagabo bakunda umugore unyara, ariko bakirengagiza ko bibaho iyo ari umugabo wabigizemo uruhare. Ni byiza ko umugabo yiga akanahimba udushya twa buri munsi two gukorera umugore we kugira ngo umugore yishime. Ibi kandi binagabanya irari umugore ashobora kugira abandi bagabo kuko aba yumva ntacyo abandi bagabo barusha umugabo we. Ibi nabyo bikaba bituma umugore yishima kurushaho kandi n'umugabo ntiyifuze kuba yaryamana n'undi mugore. Umugabo afite inshingano zo guha umugore we impano zimushimisha kugira ngo umugore we abone ko amwitayeho, na mbere yo gukora imibonano umugabo agomba kubanza kugira icyo aha umugore cyangwa yaba ntacyo afite akagira icyo amusezeranya. Mubigejweho na Bangamicyaha Habyarimana.